ibihe byiza kuri mwebwe mwese mubana natwe ku Kwizera Yesu TV ngindi Clement Bajimahe turagarutse ubushize twabijeje ko twari twabwiye ko utubundi tugomba kubana na agenda rero twayitumiye ku bibazo bitandukanye ariko dukomeje kubishimira ku buryo mutugaragaza ko tubana namwe no gusharinga ibiganiro byacu ukora comment ndetse no ukora subscribe byose turabashimira cyane na commentaires zanyu turazikunda kuko zigenda zidukosora ziduha uburyo strategique cyangwa methodologique bwo gukora nge ndabikunda njyewe niyo umuntu ambiye ngo bajye mahe umunsi wabikoze nabi nge ntago nkubona nabi aho ngomba mbona ko umpaye umurongo wo kuzakosora nibyo butaha ariko byaba yakozwe na neza ukavuga ngo oh congratulations Mr. Clement bajye mahe cyangwa umutumirwa cyangwa Kwizera Yesu TV nabyo bituma ahubwo turushaho nanone kumeza kugenda tunoza tubiryoshya kurushaho ndabashimiye cyane rero ndabakiriye mbahaye ikaze mu cyose zose muherereyemo imigabane yose yo ku isi ntirwe mvuga igihugu ku kimwe ku kindi ahubwo ahurereye hose turagwishimiye kandi tuguhaye kaze hari ibazo bigenda bigaragara muri societe tugiye gukarukaho twabazaniye umutumirwa nanone w'umu mama agiye kutubwira byinshi bijyanye n'ibazo bigenda bigaragara abantu hari ibazwa hanze hanga bati umuco ugaragara ku bavuga butumwa bamwe babagure bitwaza ko barimo gutanga ubuhamya no gucira amarenga abatarashaka yewe n'abakiri bato mu rushako bagashyira amabanga y'ingo zabo ku karubanda bagashyira amabanga y'ingo zabo hanze uteye ute nicyo tuyogarukaho ibyo bintu ushobora kumubifite mu miryango yanyu mu madini yanyu n'amatorero yanyu mu kagari kanyu mu masibo yanyu imidugudu yanyu mu bihugu murimo mu migabane muri miyari yo yose ntago iki kintu cyabari gishashya mu matwi yawe twabazaniye umutumirwa mwiza umubyeyi umubyeyi twa turamwakire cyane tuguhaye ikaze mama muraho neza yego amakuru yanyu meza mutangire mwibwira abakurikiye Kwizera Yesu TV kugira ngo babamenye hanyuma mwongere mwivuge mwirivuga cyane kugira ngo bamenye abo muri bo hanyuma tuganire kuri insanganyamatsiko yacu y'uyu munsi murakoze nitwa Evangeliste Mukantwari Marie Solange ndishimye cyane kuba mwangiye kongerera ikizere mukantumira Imana ibaho umugisha murakoze cyane uri umubyeyi tubwire byose yivuge kwa kundi bivuga umubyeyi se uri evangeliste muri hetorero ukoramo ibiki hanyuma tubwire niba wargeze amahirwe yo kugira amahugurwa cyangwa amashuri wize kugira ngo tuganire n'abantu bumve ko harimo n'ubwo buryo umwe ku bundi buryo abantu bahuguwe baba bafite ubushobozi bwo guhugura abandi abantu bize bashoboye kwigisha abandi ibintu nk'ibi murakoze cyane murakoze cyane ndi umubyeyi maze imyaka 28 ndi umupfakazi ariko Imana yambereye umugabo Yesu ni umugabo w'abapfakazi nakiriye agakiza mu 1998 hanyuma ndabatizwa Imana inkura mu kabari nari umusinzi nari umunywi w'itabi ry'ubugoro ariko Imana yangiriye neza kandi Imana ikomeza kubana nanjye nize amashuri abanza nagarukiye mu wa 8 hanyuma nize teoloji imyaka 3 niga na leadership imyaka 4 n'ayandi mahugurwa atandukanye nagiye mu mahugurwa yo kuyobora ababyeyi no kubagira inama murakoze ufite abana bangahe mama mfite umwana umwe w'umukobwa abyaye kabiri mfite n'umukwe n'abuzukuru babiri ubundi umukobwa wanjye yitwa Kayitesi Joseline muri makiri mama Kayitesi ndi mama Kayitesi okay uri evangeliste mu itorero mama ndi evangeliste mu itorero rya International Pentecote Holiness Church rifite icyicaro ku Kabeza ni Rubavu naho hari icyicaro muri Mbugangari murakoze iryo torero rifite ibyicaro bibiri icyicaro gikuru ni Kigali ku Kabeza ariko umuvugizi wacu nyine abirubavu aho ngaho aba yitwa Ruzageza Boniface niwe bishop ayoboye itorero mu rwego rw'igihugu niwe muvugizi wacu mama turakwishimiye cyane urakoze murakoze cyane twagutumiye mu Kwizera Yesu TV kugira ngo utubwire ku bijyanye n'umuco ugenda ugaragara ku bavuga butumwa bamwe na bamwe b'abagore bitwaza ko barimo gutanga ubuhamya no gucira amarenga abatarashaka yewe n'abakiri bato mu rushako
bagashira bagashira amabanga y'ingo zabo hanze cyangwa ku karubanda. Iki kintu ucumva gute? Reka nkubaze, ubona ubabona gute? Ubona babiterwa n'iki? Ubona batera ishema cyangwa ubona bibatera ipfunwe? Ubona bibatera ishema cyangwa ubona bibatera ipfunwe? Ngiye mbona bibatera ipfunwe. Ubundi mpereye ku muco wa Kinyarwanda habaho indangagaciro na kirazira. Umubyeyi nk'umutima w'urugo cyangwa nk'umugore mbese w'imico myiza, nk'umugore wakijijwe wizera Imana, wizera Yesu umwami n'umukiza, ntago yagombye kumena amabanga. Agomba kugira ibanga kugira ngo akomeze agirirwe icyizere mu muryango yashatsemo n'uwo yavutsemo. Iyo umuntu rero agenda akavuga agashyira hanze amabanga yose y'urugo rwe, ati icyizere ku babyeyi be, ati icyizere ku bana yabyaye, atani icyizere ku mugabo we, cyane noneho no kuri ba nyirabukwe na sebukwe abataye icyizere, kubera ko babona yuko nta banga agira, kandi ashobora no kubura akazi mu myanya y'ubuyobozi runaka, kubera ko bavuga bati umuntu utibikiye ibanga ntago yaribikira igihugu, utibikiye ibanga ntago yaribikira abandi bantu, n'itorero ntago yaba bikira ibanga. Hanyuma kubera ko baba bafite ipfunwe, birashoboka ko umuntu yaba yarakomeretse, ariko ijambo ry'Imana ridusaba kwihanganira ibitugerageza. Hanyuma niba umuntu yarakomeretse, ntago yagombye kugira icyo avuga atari yakira. Muri uko gukira habamo kubabarira. Ndumva navuga ubuhamya bwanjye butoya bunjeho. Yego. Ngewe umuryango wanjye bawishe muri 94. Muri Jenoside. Batangiye kwica muri 90, nari iwacu hari muri Ngororero ahantu hitwaga Ikibirira. Hanyuma aho niho papa bamuroshye mu ruzi, basaza banjye, bakuru banjye, nanjye numvishije nari narashaririwe cyane. Ku buryo numvaga icyo navuga cyose ari ugutukana, icyo navuga ari ugusuzugura, ndetse byaba na ngombwa n'umuntu yansuhuza nkamwihorera. Umuntu wese nabonaga mu ishusho ry'uwanyiciye. Ariko maze kwizera Yesu umwami n'umukiza, nakunze no kuba no mu mahugurwa y'umuryango nyafurika AAA w'ivugabutumwa. Nakunze kubamo, bakampugura, bakanyigisha, bakamba mu buryo bwo gukira ibikomere. Numva narakize pe, numva narakize. Navuze ubutumwa muri gereza ya Gisenyi, ndababwira njyewe narabababariye, bari banahari narabababariye, kandi nzi yuko Uwiteka naza azagororera umuntu wese wikwiranye n'ibyo yakoze. Ubwo ni ukuvuga ngo uko nagendaga nkira numvaga ngize amagambo meza, numvaga ngize amagambo yo guhumuriza, numvaga ngize amagambo yo kugira abandi inama nziza, ntago bya bikomere nari nkibifite. Iyo umuntu rero afite ibikomere, bihora biri kuva, bihora bivirirana, ntago biba byarakize. Iyo uvuze rero uvuga usenya, ntago wubaka, uvugira muri bya bikomere ugasenya. Noneho n'umuntu watekerezaga neza ukagenda uri kumushyiramo ikindi kintu kibi, ubwo rero ntabwo bikwiriye. Abantu abagore bizeye Imana bakaba baramurikiwe n'umucyo w'Imana, bagombye kuvuga baziga, kuvuga uziga. Hari ibyo ugomba kuvuga n'ibyo ugomba guceceka, kugira ngo icyubahiro kibi cy'Imana kandi n'umuryango wawe ugire agaciro, n'inshuti zawe n'abavandimwe, kugira ngo wubake urugo, wubake n'umuryango wawe, wubake n'igihugu, wubake n'itorero muri rusange. Urakoze cyane. Urakoze mama Kayitesi. Ese ubona babiterwa no gukomereka cyangwa baba bahakana gukomeretsa, baba bashaka gukomeretsa abo bashakanye, kabone nubwo baba barabahemukiye? Murakoze. Ubundi iyo umuntu afite igikomere, abagira ngo avuge ari kwitura umuntu wamugiriye nabi. Aba yumva ari nko gutongana, ari nko guhangana no kwihimura. Ntago bikwiriye ku mugore w'umukristo. Ntago bikwiriye. Ese birakwiye ku mugore utari umukristo noneho? Utari umukristo ntago bikwiriye. Ariko kubera ko utari umukristo, birashoboka ko nta jambo ry'Imana yari yamenya, birashoboka ko nta n'umutima we agifite kamere. Ariko umuntu witwa umugore wabaye umukristo akaba mu itorero, ntago yakwiriye kugaragara muri ibyo ngibyo. Yagombye ahubwo hari ikintu
na reka nze mvuge wenda kuntu nabaye muri gacaca ndi president. Ah nabaye muri gacaca nakozemwe ndi president. Urukiko. Ni ukuvuga ngo hari abantu twagiye twunga. Tukababwira tuti ibibazo byanyu turabyumvishe ariko nk'abavandimwe nk'abantu mwaturanye mutagira icyo mupfa kubera ko leta yari iriho yaje ikababiba mu rwango mugahita mugirirana nabi ya leta ikaba itagihari muhamba ibya kera muzukire mu bishyashya. Tugahita tubigisha avuga ati mubabarirane tukabahuza bamwe bakavuga ati ntago ari ngombwa ngo agende umwishyurire ngo mu nkiko zo hejuru mutanga amatike abana baburare ayo kwishyurira abana amashuri muyabure muri mu kurwana bajya bavuga ngo intambara irasenya niyubaka kandi abantu benshi barabibonye. Twagiye tugira abantu inama leta y'umwe yarakoze uko ari yashyizeho gacaca. Numva rero niyo gacaca no mu muryango irahari ugiranye ikibazo n'umugabo ugahamagara isi ugahamagara nyiracyo ugahamagara inshuti ye pare na bamarene babahari bashobora kuza tugira n'amahirwe dufite abayobozi b'itorero bafite umwuka wera bashobora kuza bakayicara bakumva ikibazo cyanyu kandi mukumvikana bakanabasengera bikarangira. Nta mpamvu yo kuba mu itorero wicaranyemo n'igikomere, nta mpamvu yo kuba mu gihugu wicaranye ibikomere kandi imuguro zaragiye zitambuka nyinshi. Numva rero twakwisubiraho. Wabaye president wa gacaca mu hehese mu kagari? Kagari ka kumuganda. Kagari ka Bond. Bond. Kare kumuganda umudugudu wa Bond. Kare kumuganda umudugudu wa Bond. Ubwo mama nene yari umunyamabanga wawe? Yes. Njye ntabwo rwose vuna ndi gukorera. Na Kamonga ariko yari ahari. Kamonga ariko responsable. Eh yari responsable. Eh gitifari ari ntuzi. Yvonne. Icyo gihe gitifu wa kagari. Yes. Yeah. Bura ntabwo izi byo naricirwa ari aburya waribagiye waranyibagiwe kubindi bantu. Arakoze cyane. Uyu mama ya ndumva izo byose twagiye tubikoranamo nange nagiye nari mbirimo urabizi yenda. Iyo mba nyifite ibikomere ntago mba narabayobozi wa gacaca ngo mbishobore. Hari abantu twunze rwo abantu bishyuranye neza, hari abantu rwose bagiye bongera babana neza kubera ko baje muri iyo gacaca bagasanga nyiyoboye kandi ndi umuntu wakize ibikomere narababariye nabo nkajya mbashishikariza kubabarira. Urakoze cyane. None se muri Bibiliya hari abagore bitwaye batya, abagore bagira hariya bagashyira amabanga yabo ku karubanda. Bavuga ngo bari gutanga ubuhamya cyangwa bari gutanga impuguro, bari kuvuga ibibazo bahuye nabyo mu ngo, baba ari bo amakosa ariho, baba amakosa ari ku bagabo babo. Muri Bibiliya hari abagore bigeze bitwara batya? Muri Bibiliya ntushobora kujya mu isezerano rya kera cyangwa irishya? Mu isezerano rya kera ndi kubyibuka Eva, Adamu na Eva bamaze gukora icyaha bakarya ku giti Imana yababujije, ndi kubyibuka. Imana yarababajije ati, yabajije Adamu ati ninde wakubwiye kurya ku giti nakubujije? Nawe aravuga ati ni umugore wampaye. Umugore nawe ati ntabwo ari njyewe n'inzoka waremye. Batangira kwitana ba mwana kandi baragombaga kuvuga bati tubabarire ni twebwe twakiriye. Icyo gihe ntabwo ndakwemereraho. None se Adamu n'umugabo, Adamu na Eva ni baritura bwa mbere. Umugore yarashutswe, yashutswe n'inzoka. Imana ije ihitira ibaza Adamu. Adamu ni we wari responsable. None se ko responsable yaziho uko byagenze? Nyine yagombaga kurinda uriya mugore ntajya aho atazi. Muri make kugira ngo Eva ajye hariya hirya yitaruye umugabo. Amaze kumwitaba. None se n'uburangare bwa Adamu cyangwa n'uburangare bwa Eva? Mbwira. N'uburangare bwa Eva. Umugore. Yego? N'uburangare bw'umugore. Ntigeze ngo umugabo yagomba kurinda umugore ntagende. Nyine umugore ntago yagombaga, ubundi ntago bagombaga gutandukanaho n'isaha imwe. Bagombaga guhorana bagahorana, ariko umugore arangije aragenda ajya kwiganirira n'inzoka. Inzoka rero amubwira iti rekare kugomba kurya kiriya giti, ikimwere ku bwiza bwacyo yirengagiza ko ubwiza bwacyo n'uburyohe bwacyo. Imwereka yuko niko bimeze. Rero Imana ibabajije ati ninde wababwiye? Batangira kwitana ba mwana. Umugore ati ni umugabo, umugore ati umugabo ati ni umugore, umugore ati ni inzoka. Mbese batangira kwitana ba mwana. Ni nk'uko nguko rero ubundi ijambo ry'Imana bavuga guca bugufi bibanziriza icyubahiro.
ntago abantu bose babaho bose ngo nabukuri biba bibaho ngo hagira umuntu uca bugufi ariko nkanje nk'umugore kandi n'abagore bagenzi banje numva twajya duca bugufi tugaca bugufi tugaca bugufi tukubaha kandi tukagira imbabazi nk'uko Imana yatugirira imbabazi kaducisha mu mukiza Arakoze cyane evangeliste Muka Ntwari Marie Solange Mama Kayitesi. Mama Kayitesi turacyagaruka ku bantu bagenda bagaragara ku aravuga butumwa b'abagore bamwe na bamwe bitwaza ko barimo gutanga ubuhamya no kwitanga inama ku bakobwa ndetse n'abashya mu gushaka. Ariko ugasanga bari kwitwaza cyane ibikomere nk'uko babivuze bashyira hanze amabanga y'ingo zabo. Nkaho babona gute ubabona gute ubahiye kategori y'ukubabona gute mu mboni zawe murakoze ngiye mu mboni zanye mbona bidakwiriye niba umuntu afite uwo babana bashakanye bakabyarana mpago bagombye gushyirana hanze nubwo hagira ikintu cyiza kitari cyiza kiba ku buzima bwabo ariko bagombye gukomeza kubikirana ibanga bajya baca umugani ngo imisozi niyidahura ariko abantu bashobora guhura abantu bashobora kwihanganirana abantu bashobora kubikirana ibanga kubera ko igihe gishobora kuzagera bakagira aho bahurira cyane kuba baranabyaye baba barabyaye bashobora kuba ari abantu bakomeretsanyije bakaba bumva rwose baranarakaye ariko bagombye kugarukira abana babyaye bariya abana bakabarinda kugira ibikomere nk'ibyo bagize kandi bakabarinda kuba bibamwe imbuto zabashaririye kugira ngo nabo ngo basharirirwe numva rero ntabishyigikiye numva twagombye kuvuga aho Imana yadukuye ibyo Imana yadukoreye niba warakoze niyo divorce kubera gutsindwa nta muntu wirata gutsindwa umuntu yirata gutsinda ariko ntirata gutsindwa iyo watsinze abandi bantu baza kukwigiraho ariko nta muntu wajya kwigira ku muntu watsinzwe urakoze cyane mvuze ikintu gikomeye wana gikomeye kabisa urakoze cyane hanyuma uyi myifatire ese ubundi ibi bintu bimeze buryo abundi sarabo ujya wumva nubwo tutavuga amazina hari ujya wumva harabuze nabikora hari abo nzi nubwo ntayavuga ndabazi kayinjya mbyumva numva bimbabaje barambangamira bagira inama murakoze cyane inama ya mbere nabagira abo bandi ntabwo tutagira mu nama rusange wari wabagira inama mu bantu cyangwa urabareka hari abo tuganira nkabumvisha ko atari byiza inshuro nyinshi nagiye mbuza n'abagore kwahukana inshuro nyinshi nkabagira inama nkababwira ntago bikwiriye rwose iyo umuryango usenyutse urambabaza kandi babazwa n'abana baba baravutse baba bahuye n'icyo kibazo gikomeye bagakurana ibikomere mu mitima yabo urakoze cyane ese byubaka umuryango na sosiyete ya gikristo cyangwa se n'ubundi buryo bwo gusenya imitima cyangwa n'ubundi buryo bwo gusenya imitima y'abantu murakoze ntago bwubaka umuryango ari umuryango wa gikristo urasenyuka ari imiryango tuvukamo irasenyuka kandi dusenya imitima y'abantu muri rusange igihugu kiba kigize ibibazo babaye benshi urumva igihugu cyaba gitunze abantu bafite ibikomere gusa bakomeretse bagenda basenyana bavuguruzanya bamenyana n'amabanga amabanga akagenda ameneka ibyo bikabera inzitizi b'abakobwa bacu kugira ngo bibabuze gushaka ngo bubake ingo zireme ntabwo nashaka nazamera nk'uriya mama ujya avuga hari abakobwa bameze gutyo bakavuga bati twebwe ntago tuzashaka bakavuga bati wose dushatse twamera nk'abariya ababyeyi bacu ntago ari byiza ababyeyi ugasanga bafitanye amakimbirane mu rugo ibyo byose bisenya imitima ya benshi ikibazo cya gatanu kiragira kiti ese uretse ababikora bashaka gutwika no kwigaragaza nk'intyoza mu kumenya kuvuga kurusha abandi birakwiye ko abashakanye bashyirana ku karubanda ntabwo bikwiriye b hari umurage mwiza cyangwa mubi bisigira urubyiruko abakwe n'abakazana b'uyu munsi n'ejo hazaza yego basiga ibingibi bisigira umurage mubi
urubyiruko umiryango dukomokamo niyo twashatsemo kubera ko iyo nta banga riri hagati y'abashakanye nta mahoro imiryango bifite ikizere kiba cyatakaye no kuvuga ko nabana bagira ingaruka nabana bagira ingaruka cyane hari umuntu yazajya guteretwa akavuga eh reka da ni kwa muntu wavuze bya bindi reka da muri rwa mukobwa nari kwazamera bishobora kuzabaho abana bakabatera ipfunwe cyangwa bakabagira ingaruka zo kudashakwa cyangwa kudashaka mu buryo mwe kubundi yego bizaba byabagiraho ingaruka mbi kubera ko umusore wirunaka agiye kutereta umukobwa agasanga ni babandi bashyiranye hanze batanga ubuhamya bavuga ibidakwiriye umusore ashobora kuvuga ati reka reka n'ababyeyi be bakamubuza batereka ntuje hariye ati ubwo ngo bw'umukobwa ameze nka nyina noneho n'umusore akavuga ati ngiye gutereta hariya nabo bakamwangira akavuga ati ya miryango ni abantu bamena imabanga ni abantu babashize ibisoni ni abantu bavuga ibidakwiriye ugasanga kenshi umukobwa wenda bimuviriyemo ingaruka yo gucikira akajya gushakana n'umusore batazi ukuntu agiye harimo igihombo kandi harimo ingaruka zitari nziza shuti bakoze mukurikiye kwizera shuti TV uyu munsi mu kiganiro turi gukora murabona ko ntabwo ari uvuga ngo twibanze ku mugore ahubwo nuko twashatse kuvuga ku mugore uyu munsi kandi umugore mugenzi wabo akagira ibitekerezo abitangaho mu shusho ye no mu mbonize utatu zavugana none tuzabatumira n'umugabo zavuga kuri iki kintu kinabajije evangeliste Mukantwari Marie Solange n'umugabo ne tuzamuhamagara avuge ku bagabo uyu munsi rero turi kubagore hanyuma mama ese abameze batya ubona batangiye iheshusho a ku muco nyarwanda mu muryango nyarwanda b ku muco ugendera ku ndagaciro n'amahame ya Gikristo ubona batangiye iheshusho mu muco nyarwanda no mu muryango nyarwanda murakoze numva batanga ishusho itari nziza icya mbere bishebeje ivuga butumwa ry'abagore mu madini n'amatorero bishobora kutugiraho ingaruka bakavuga bati aba bagore mwitonde kugira ngo tubahereze ijambo bajya kwivugira ibyo bishakiye ntabwo bikwiriye ko umugore w'umukristo yandagaza umugabo we cyangwa se yandagaza imiryango naho umugore wundi utari umukristo n'umugore utari umukristo agomba kutwigiraho erega umugore ukijijwe ni umucyo udakijijwe nuvuga ngo ngewe ni nitwara neza uzandeberaho hanze azanyigiraho ariko ni nitwara nabi uri azavuga ati n'ubundi kwinjira mu rusengero ntacyo bimaze ati kubera kuriya uwinjiyemo uvuga biriya ntacyandushije ubwo rero kwitwara nabi tukavuga ibidakwiriye kandi tukijijwe bibera imbogamizi igihugu cyacu kandi bibera imbogamizi ivuga butumwa ryacu murakoze murakoze cyane ikibazo cyanjye kijyanye n'ibyose duhana tuvuga turi kubaza uratangiza ihe nama ni cyakarindwi uratangiza ihe nama muri rusange ku mugore mbo mu Kristo wakiriye Kristo nk'umwe n'umukiza we mu matoro n'amadini ya Kristo ndetse n'umugore muri rusange nize nama rusange uri butange murakoze cyane ndabanza soma ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana riri muri Timoteyo wa kabiri ibice bibiri n'umurongo wa 19 handitse ngo nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze rwanditswe iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe kandi ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye iryo jambo nuvuga ngo haracyari amahirwe kuko urufatiro rw'Uwiteka ruracyahagaze niba hari ikintu twatandukiyeho tugaruke niba hari ibintu bidakwiriye twavuze tugaruke tugaruke mu kuri tugaruke mu murongo nitumara kugaruka mu murongo turongera tugirirwe icyizere haleluya turongera tugirirwe icyizere twongere tuba abantu bashyashya duse n'abantu baje uyu munsi nuko hariho itandukaniro ry'abantu bamenye ukuri bagasobanukirwa n'itandukaniro ry'abantu batarakumenya ni ukuvuga ngo niba hari ibintu bidatunganye twabayemo tugomba kubivamo maze tukajya mu bitunganye umugore agomba kugira indangagaciro na kirazira agomba guca bugufi agomba kubaha agomba kugendana ingeso nziza zose kugira ngo n'urubyiruko rutwigireho ruturebereho hanyuma
hanyuma bagire kwifuza n'ibitekerezo byiza bishingiye ku mikorere n'imitekerereze yacu cyangwa se n'ingeso batubonanye. Murakoze. Urakoze cyane. Tugeze ku musozo mu minota 2, reka nkwibariza ikibazo cya nyuma nubwo rumaze gutanga inama. Kuri wowe ubona ko twavuze kuri umuntu ugenda kashyira mabanga ye kwa rubanda, wavuze neza ngo nibikomere bishingiye ukuntu aba yarabanye na mugenzi we w'umugabo, twavuze umugore ubwo ngubwo, hanyuma akayibuka ntashoboye kumetereza ntiyababariye ntageze gute. Ndagira ngo nkubaze ikibazo gikomeje kijyanye na divorce kubamenye Yesu. Abantu bakora divorce ibintu bimeze nk'inkinamico bya hato na hato, bo divorce za hato na hato, akoze divorce ejo burashatse undi mugabo, ugasanga abigize agakino, babigize akantu kameze nk'akadiri nk'utu business. Divorce ibona ute muri iki gihe? Ah, muri iki gihe mbona divorce zarakomeye. Bamwe ngo bazigize na business. Usanga umuntu areba umuntu akavuga ati uriya kubera bafite ibintu bingana kuriya, reka nemere tujye mu rukundo, nitumara gusezerana tubigabane. Bikwiriye umugore cyangwa se ntago bikwiriye umukobwa w'umunyarwanda kazi. Ubundi twagombye kwihangana tugashaka dufite urukundo, hanyuma twamara kugera mu mago yacu tukihangana, cyane ko ari umugabo ntabwo ari marayika n'umugore natwe ntago turi ba marayika. Numva ngo ni ugukoma urusyo ugakoma n'ingasire. Twagombye kuba abantu bagenda bakihanganira mu mago, bakihanganira hagati y'umugabo n'urubyaro, kugira ngo uwo muryango ukomere, umugore akaba igisubizo cy'umuryango. Abakora iyo nkinamico yo gukinana ku mitima no gusuzuguza imiryango yabo no kwiha indi sura muri sosiyete cyangwa muri rubanda, urababwira iki? Kuko nibo bavamo babandi bajya kuvuga amabanga basenya bagenzi babo hanze kugira ngo bagire isura nziza bashyire icyasha kubo batandukanye nabo. Urababwira iki rero bakina iyi nkinamico basuzuguza imiryango yabo? Murakoze cyane. Nge ndi kubabwira ngo bagarukirizaho. Ndi kumva rwose bagarukirizaho bakagaruka. Bakagaruka bakavuga iby'ukuri, bakavuga ibyo bagomba kuvuga, kumenana amabanga no gushyirana hanze no kwishimana hejuru, ibyo bakabireka. Kandi hari ikintu njya ntekereza cyane. Abantu iyo bakomeza kwangana bangana ni naho havamo za mpfu za hato na hato. Ariko ni ukuvuga ngo twagombye kuba abagore bihangana, abagore bagira urukundo, tugakunda abagabo bacu. Kandi iyo ukunze umugabo wawe ubukunze Imana, ubukunze n'igihugu. Ngewe ndi kubagira inama kugira ngo bagarukire aho ngaho, bagire urukundo ruzira uburyarya, bakunde imiryango yabo kandi bakunde n'ingo zabo. Ntabwo umuntu yahora avuga ngo ngiye kuva muri uru rugo ngiye mu rundi ariko abyara n'abana. Icyo gihe twaba turi kwiyangiza, tukangiza n'imiryango, tukangiza n'u Rwanda rw'ejo b'abana bacu tukabangiza. Ariko hari igihe daba ajya ku bagabo bose agasanga umugabo wa mbere mubi, akajya ku bakahera akamubera mubi, ubwo yabegera abagabo bose bamubera mubi? Oya, ntago bibaho. N'umugore nawe yisuzume. Ntago abagabo ari bo babi gusa, n'abagore natwe twaba babi. Ni ukwisuzuma, umuntu akareka amakosa ye. Iyo umuntu yikosoye n'uwo babana nawe arikosora. Mama bakunda kwimena inda nyine bavuga ayo mabanga bishyira hanze. Ni nk'ayo mabanga uzi bakunda kuvuga. Njyewe ukuntu mbibona, njyewe ukuntu nabyumvishije, hari umuntu, hari abantu nzi bakoze divorce. Umugore yaravuze ngo umugabo we ngo anywa inzoga zikaze, ngo noneho ngo agasesagura umutungo. Icyo ni cya mbere. Cya kabiri? Icyo ni kimwe. Ikindi mba numva bavuga ngo hari abagore ngo bapfubye bakajya no mu bapfubuzi. Yego. Ikindi icyo ni ibyo byo bintu bivavuga. Ibyo ni byo mba numva bavuga. Ubundi hari n'abandi bantu bashakana ugasanga umugabo ntashaka umuryango w'iwabo w'umugore, cyangwa se n'umuryango umugore akagera mu rugo ugasanga ntiyumvikana n'umuryango w'iwabo w'umugabo. Ibyo nabyo bikazana amakimbirane, ugasanga nabyo bibaviriyemo gutandukana. Hari ikindi bajya bavuga ngo bagenda basenya naho ngo umugabo ntazi gutera akabariro, cyangwa ngo umugore nawe ngo ni mukagatare. Ibyo bintu ujye ubyumva? Nyine njya mbyumva nabivuze. Nyine urumva niba umuntu yagiye kwipfubuza, urumva aba yarapfubiye mu buriri. Ariko se aba ari ukuri se? Hari abafite ukuri cyangwa n'urundi rwego rw'imyumvire bafite? Njyewe numva bidakwiriye pe.
kubera ko niba mwarakundanye ugomba gukunda umuntu uko ari niba hari ikitagenda mukakihanganirana kandi ibintu bishobora kutemera uyu munsi ariko ejo bikazemera numva hamwe no gusenga Imana Imana ishobora byose kandi Imana ishobora guhindura ibyanze guhindura Evangeliste Mukantwari Marie Solange yarakoze cyane mama Kayitesi atubwiye amagambo meza cyane reka tugusaba usengera abantu bagiye bagaragara ku karubanda cyangwa bishyira kuri za social media no mu matorero madina amwe namwe ugasanga baragiye bahora nibyo bintu bituma bajya kwiyandagaza no kwiyandarika no kwimenda nkuko wabivuze hanyuma bakaba bafite indi sura muri societe nyarwanda na societe ikwisi muri rusange aho bagaragara ko bari kuvuga iby'ubutwari bakagaruka bagaragara nk'abavuze iby'ubugwari kubera kwimenda no kwishyira hanze nyamara yenda abari urusyo ingasire nayo igomba gukorwaho ingasire n'urusyo byakabaye bijyana ndagira ngo ngusabe ubasengere uzamuri sengesha usengera umugore w'abarabigenje gutya akishyira ku karubanda azi ngo ari gutanga ubuhamya cyangwa arahugura abagenzi be murakoze ntari nasenga ariko abanze soma no magambo inshingano y'abagabo n'abagore namwe bagore nuko mugandukira abagabo banyu kugira ngo nubwo abagabo bamwe batumvira ijambo ry'Imana bareshywe n'ingeso nziza z'abagore babo nuko nubwo baba ari nta jambo bavuze babonye ingeso zanyu zitunganye zifatanije no kubaha umurimbo wanyu wo kuba w'inyuma wo kuboha umusatsi cyangwa wo kwambara izahabu cyangwa wo gukanisha imyenda ahubwo ubu w'imbere uhishwe mu mutima umurimbo utangirika w'umwuka ufite ubugwaneza n'amahoro ni wowe w'igiciro cyinshi mu maso y'Imana abagore bera ba kera biringiraga Imana niko birimbishishaga bagandukira abagabo babo nk'uko Sara yumviraga Aburahamu akamwita umutwarewe namwe mu babana b'uwo niba mukora neza ntimugire ubwoba bubahamura amen amen murakoze abagore bagomba kwirimbishisha ingeso nziza n'ubugwaneza no kubaha kandi aho ubugwaneza buri no kubaha n'ingeso nziza nta divorce haba mana yacu turagushimye uri imana nziza kandi uri imana ikomeye uri imana ikunda abantu bose tarobanura ku butoni aka kanya tugushimiye ko wabanye natwe kutigeza udusiga icyubahiro n'icyawe mwisi no mwijuru sengeye abagore badashoboye bashoboze kandi abashoboye bashyigikire mu izina rya Yesu Kristo rwose divorce ntago zikwiriye mu bakristo bamenye Imana abagore bera biringirwa niko dushaka kumera nk'abakera kandi ngo barubahaga bagaca bugufi bakagira ingeso nziza abagabo nabo babibona bakahita bahumurizwa nabyo kandi bakazganduka uri Imana rero ishobora byose ko ari kera n'ubu ni kuri kandi uzahoraho ushyira urukundo rukwiriye mu mitima ya abagabo n'abagore kugira ngo bubake umuryango mwiza kandi muzima bubake itorero bubake n'igihugu twe kuba ibibazo ahubwo tube ibisubizo kugira ngo icyubahiro kibe cyo mu isi no mu ijuru urakoze kuri Imana yacu uratwumva kandi uratureba uzi bidukwiriye kandi ubera hose cyarimwe buri wese umuhaze kandi ufashe imitima yacu ufashe imitima y'abagore n'abagabo ufashe imitima y'urubyiruko muri iki gihe uturinde kwigana ibi bihubwo twigana ibyiza urakoze kuri Imana yumva kandi kubikoze mu izina rya Yesu Kristo amen urakoze cyane arakoze na arakoze evangeliste Mukantwari Marie Solange mama Kayitesi atubwiye byinshi bijyanye ku mugore wa none mu ruhare rwe mwivuga butumwa n'abagore twagarutseho bagaragara bavuga ubutumwa bavuga ubutumwa ndetse batanga n'ubuhamya aho ubona hari abasenya biva bimeninda bakavuga amabanga yaba amwe namwe yo mu ngo zabo zageze bate byagiye batera gusenya cyangwa se no gutandukana byato ntatubikunze kugaragara muri iki gihe bagira inama muri byinshi rero mbabwire ko twavuze ku mugore ariko tuzavuga no ku mugabo kuko n'abagabo nabo nuko mu rusyo ukoma n'ingasire tuzabashakira umugabo nawe uzasubiza ibibazo nk'ibi ngiye bimbajije evangeliste Mukantwari Marie Solange mama Kayitesi kugira ngo abagabo nabo bavugweho kuko nabo bafite byinshi bagenda bakorera abadamu babo cyangwa abagore babo hagati aho mukomeze mugubwe neza mu kwizera Yesu TV ngendi Clement bajye mahe
twamushimiye mutumirwa kandi namwe turabashimiye kumakomeje kubana natwe gusa twese duharanire kugenda duhinduka tuva mu bwiza tujya mu bundi ejo nejo bundi uyu munsi ejo nejo bundi bitaza bivaho gutuma adusenya imiryango yacu twisenye ubwacu abana bacu imiryango yacu ndetse na societe muri rusange aho kugira ngo ube umustari ukazasanga warabaye akabarore ukaba warafungiye umwana bawe kuzaba bakazana beza nabakwe beza mbashimire mwese mugire ibihe byiza uzongerwa ruke turagushimiye cyane udusuhurize inshuti n'abavandimwe kuza dusurije na bishop ruzagiriza umushumba umuvugizi wa International Pentecost Holiness Church murakoze cyane nanye ndabashimiye mane baho umugisha urakoze cyane wakiriye gute ubutumwe bwacu bwe munsi bwakiriye neza cyane dishimye wishimiye iki nishimiye ko mwanyakiriye nishimiye ko mwampaye umwanya nkavugira kuri televiziyo yanyu no kuri muraba gaciro murakoze cyane kandi nzagarukane umuntu mira murakoze cyane ihe byiza kuri mwese mukomeze bane natwe mukora share subscribe